kirere mbagazemo ntabwo ari ejo bundi, ntabwo ari mu kwezi gutaha, ntabwo ari mu cyumweru gitaha. Abafashijwe haleluya. Bana nishimye cyane, turanezerewe kubwo uyu munsi, tunejejwe n'Imana mu mutima. Abanezerewe nganja duhereze Imana icyubahiro. Bana nishimye cyane. Musumba hano amaze kutubwira ngo harashya, ngo harashya. Ongera mubwire ngo harashya. Ariko reka twongere kandi kamwe, hashe ariko ndi hakongoke. Haleluya. Mwanyumvise ariko hashe ariko ndi hakongoke. Haleluya. Dushimye Imana cyane kugera kuri itorero rya Zion Temple Celebration Center kuri paruwase y'Gahondo, kandi nganizwa n'Imana mu mutima kuba nazanye na Benazafu ba Rugerero ya kabiri. Twari twarabisengeye ariko uyu munsi Imana yabishyize mu bikorwa. Ndashima cyane rero umushumba wa hano hamwe n'abaprotokole n'abandi bose mukorana kuduha ikaze tukaza kuvuga ubutumwa hano. Imana ibaha umugisha. Umfashe rwose duha Imana amashyi ko na delegasiyo ya hano. Imana ibaha umugisha cyane. Turabashimiye mushumba kuduha ikaze, kuduha umwanya, kuduha gatute. Nukuri turishimye cyane. Tuvuga ngo muri iyi minsi y'ifunga ry'insengero nongeye guterwa iteka no guhagarara imbere y'abantu benshi. Hari naho abantu bajya gasanga rwose inyigisho n'izabo, gasanga nibo babwiriza kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu. Ariko turashimira Imana ko dutewe iteka no kongera kuvugira imbere y'iteraniro ry'abantu benshi. Imana nihabwe icyubahiro. Buriya wowe ushobora kutabyumva bitewe n'uko iwanyu hafunguye, ushobora kutabyumva, ariko uzabaze Benazafu. Mwababonye uko bitwara kose mu byihanganire, harimo n'urukumbuzi. Haleluya. Harimo n'urukumbuzi no kuba amezi abaye 3 badaheruka kuramya Imana neza. Tutumeze ngaba Ezira cyagiye bare mu bunyage, inanga bari barazimanitse, nda ndirimbo zari zakereremberwa Imana, abacuranzi bari bagiye gucurangira Imana. Yeje ibintu byari byarabaye danje, vuga ngo ni danje. Ubu rero ibintu byabaye danje. Nongere mbiyibutsa amazina yitwa Labani Bizimungu. Ngabangishijwe, ndakijijwe. Vuga ngo arakijijwe. Kuki impamvu mbabwira ngo ndakijijwe? Nzo mose nakirijweho, nzo kwose nakirijweho, nzo mwaka nakirijwemo, kandi ni saha ndayizi. Ndayizi ntabwo nzabyibagirwa. Ikindi Imana yambwiye icyo gihe, naniwe Mose ku mwaka wanjye 25, maze mvutse ubwa kabiri cyangwa se maze nenshi moroge no rwagakiza,
ntabwo ndaryibagirwa. Abakijijwe haleluya, abakijijwe haleluya. Mana shimwe cyane bana b'Imana. Kandi cya kabiri, nzi ibyo nakijijwe ndabizi, ibyo nakijijwe ndabizi. Icya gatatu rero, Imana imbamagarira umurimo wayo, ibyo yambamagariye nabyo ndabizi. Amen, amen. Mureze amatwi? Yego. Haleluya. Icyo yambamagariye gukora ndakizi. Umuhanga umwe, haleluya, niwe wavuze ngo iyo umuntu atazi yava, nta nubwo amenye yajya. Kandi ngo umuntu utazi icyo akwiriye gufata asambira byose. Ariko twebwe twabonye igifite umumaro, nicyo twafashe rero, kandi nicyo twahamagariwe gukora. Imana ishimwe cyane. Abaririmbyi badusize mu mavuta cyane. Reka nze nanjye nsunguze uburyo umwete. Abafite Bibiliya muzifate, muzifate. Turebe ijambo ry'Imana tugiye gusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cyaho ni cya 7. Turasoma ku murongo waho wa 9. Igitabo cya kabiri cy'Abami ni igice cya 7, turasoma ku murongo wa 9. Bahageze dusome mu izina rya Yesu. Aratubwiye ngo hanyuma baravugana bati, ibyo tugira ibisi byiza, kuko uyu munsi ari umunsi w'inkuru nziza. Tukicecekera, niyo turinda ko bucya tuzagibwaho n'urubanza. Nuko nimuze tugende tubwire abo mu rugo rw'umwami. Nuko baragenda, bageze mu marembo baramubwira bati, twageze mu rugero rw'Abasiriya, nuko dusanga nta muntu ururimo, ntawe uhakomera keretse amafarashi n'indogobe biziritse, kandi amarembo ari uko yakabaye. Mwakire ijambo ry'Imana. Banyumvire haleluya. Vuga ngo uyu munsi. Subiramo uti uyu munsi. Intego y'iri jambo iravuga ngo abantu nibakureka ntabwo Imana izakureka. Kiravuga ngo abantu nibakureka ntabwo Imana izakureka. Oya nikumva mutari kubishyikira. Ongera mubwire ngo abantu nibakureka ntabwo Imana izakureka. Mana ishimwe cyane bana b'Imana. Buriya igihe twazirika ku bantu bakatureka tukagomeza tukabakurikira mu nyuma, ariko burya nibakureka humura, uzasigara gucunga n'Imana yawe. Cungane nayo, ugendane nayo, yo ntabwo izakureka. Mana ishimwe cyane. Hano ni mu gihe cy'intambara z'Abisiraheli n'Abafilisitiya, hari umuhanuzi wari ukomeye cyane witwaga Elisa. Vuga ngo Elisa. Kongere ngo Elisa. Hari mu bihe intambara zari zikarishye, Abasiriya bagatera Abanyayisiraheli bakabarwanya, rimwe na rimwe abana b'Abisiraheli bagatsindwa, ariko Imana ndibareke. Mana ishimwe cyane bana b'Imana. Munyekereze ngo amina. Mana ndibareke igakomeza kurinda isezerano yabasezeranije. None gitondo kimwe Abanyayisiraheli Imana bahimbaraga bakajya banesha intambara zose barazitsinda, ariko mu Basiriya bakora inama baravugana bati, tumaze iminsi batugabaho ibitero bakadutsinda, byaba byaragenze gute?
ariko mbere ya twarabashoboraga, mbere yabo twarabaneshaga, none n'abameza bayameze bo baratugarukanye, n'ibirindiro byacu babisubiyemo, badufatanye ahantu hacu. None byagenze gute? Abanyayisiraheli bakuye imbaraga hehe? Hari aho dukura imbaraga, hari aho dukura iki? Ntabwo imbaraga zacu ziva mu bwenge, ntabwo imbaraga zacu ziva mu byo dutunze. Haleluya. Ntabwo imbaraga zacu, haleluya, ziva mu matungo menshi tworoye. Imbaraga zacu ziva ku Mana. Muri mwe navuze ngo nda Mana ndabuzima, nda Mana ndaki. Murahirwa mwebwe kuko mwagize Imana muri mwe. Tuvuge ngo amen. Twongere ngo amen. Twongere ngo amen. Nuko igihe kigeze, Abasiriya bakora inama ati mwatumenyera umuntu uyoboye ingabo muri bariya bantu, yenda akaba ari we twegeserera cyane kandi ko tuzashobora kubatsinda. Ariko umwe muri bo arababwira ngo bafite umuhanuzi witwa Elisa. Uyu nguyu iyo twagiye inama twavuga ngo turatera hariya, arabibabwira. None rero ndahandi tugomba kwerekeza imbaraga, ndi kuri Elisa uriya muhanuzi wabo. Haleluya. Mana yakukikoranye Imana, barabipanga barabyuzuza, mugambi warabunoza. Ariko bamanutse kurebaho aho Eliya yarareho yaratuye, Imana iba yabimuhishuriye, maze kubimuhishurira. Haleluya. Biblia ivuga iki? Ngo baraza bagota umusozi wose wa Elisa yabagaho. Bamaze kuwugota, mugaragu witwa Gehazi ngo abo nabo bantu bagose uwo musozi abare wose cyane, akangura Elisa ati Elisa we, turapfuye, batugose, ingabo zaduteye ntiwareba. Ariko Elisa abwira umugaragu ati ryama, tuzu ryame. Ati ndaryama kandi benda kudufatana igihugu. Ariko wasase, niba udashaka kuryama wenza kuriza, sohoka ujye hanze ngende kaniryamire. Gehazi akomeza kwenyenga, Elisa aramubwira ngo nyamara iyo dukorera igukoze ku maso ukareba natwe ingabo zitugose z'ingabo y'Imana ya Isiraheli, barandacyo bavuze. Tuvuge ngo amena. Imana igera umuntu Gehazi imaze kumugirira, n'Imana imukora ku maso, imukoze ku maso, arebye ingabo zibagose, arebye ingabo zibagose. Haleluya. Asubira kwa Elisa ati Elisa we, twiryamire noneho, twiryamire dusinzire, ndabona Imana yacu natwe twitayeho. Ingabo zirazamuka z'Abasiriya zigota umurwa, zigota aho Elisa yarari. Zimaze kuhegera, Elisa abaza Imana icyo gukora. Ati Mana, bano bantu bakorera iki? Haleluya. Mana ati icyo ushaka bari cyo bakorera. Bone hari urwego tugeramo rimwe na rimwe tugategeka. Kongere ngo amen. Hari ibihe tugeramo rimwe na rimwe tugategeka. Maze imyaka 25 ndi umuhanuzi, ariko ndagiranye Imana ihindura ikirere cyanje. Imana ihindura ibirere, Imana ihindura ibirere. Soza uyu mwaka nafata amashengesho y'amezi 7, ndabende ndasabye Imana ihindura ibirere. Guhanura izamara imyaka 2, hapana, duhanure bizarusha ubundi. Twongere ngo amen. Duhanure bizarusha ubundi. Muryame mucya mu gitondo mubone byasha. Elisa rero yarageze ku iyo karite, harangije arasohoka, mugabo yitonze, bisa naho nta kintu cyabaye. Ingabo zimubone, arateka ati Mana, mbabara ukora akantu gato, zihuma amaso, zihuma amaso. Amaze kuzuma amaso, uwo bari baje gufata aho kabareba yobozaho inzira, bamugezeho. Ati wa mugabo amakuru yawe? Ati ni meza. Ati none watubabarira ukatwereka ndo Elisa atuye? Kandi niwe bari kubaza. Ati Elisa atuye hariya hepfo, muze mbamanukane tujyeyo. Nakonje Imana yari yabahomye cye.
Imana igerebye ihuma amaso mu ruhande rwawe. Imana igerebye ihuma amaso, Imana igerebye cecekesha. Elisa arabamanukana, amaze kubamanukana aragenda abinjiza mu murwa, abageza ibwami. Yabwiye ati nyakubahwa mwami, dore ngize ingabo z'Abasiriya, abanzi bacu nabazanye, ngabo zigera mu bihumbi. Mwami ngarebe Elisa. Ati Elisa, ni iyihe tekiniki wakoresheje? Buriya mu Mana dufite tekiniki, mu Mana dufite tekiniki, mu Mana dufite ububasha. Aho abajenerali bananiwe, haze n'ingabo zananiwe, Elisa umukozi w'Imana arabamanukana abageza mu mujyi. Arangije abehereza umwami ati dore ngaba b'abantu badusererezaga, njyewe nabakuzaniye. Mwami dore ngaba nabazanye. Mwami agitangazwa n'ibyo, Elisa aramubwira ati noneho njyewe ndatashye. Mwami ati reka daburetse gutaha, ati none se bano bantu reka tubeshe tubarangize. Elisa atangiye igitekerezo, afata umva rero, abantu bafashe mbiri si ngombwa kubica, si ngombwa kubica kuko mubake indwara bafite. Nimurangiza mubagaburire barye bananywe, nibamara kurya no guhaga mubarekure basubire iwabo. Nibagenda barageze bavuga ibyababayeho, ntabwo bazongera kugaruka hano ukundi. Barabagaburira, bararya, barananywa, bamaze kurangiza barabaherekeza, barataha basubira iwabo. Bebereye vuga iki? Ngo hashize imyaka myinshi. Vuga ngo hashize imyaka myinshi. Nge pepe ntabwo nabona tumurya, ntabwo nabyemera. Bebereye vuga iki? Ngo abadamu bararwana, inguru ziragenda, rusaku ruragenda, rugera ibwami. Babadamu barabafata ngo bajye kubabaza icyo bapfuye. Haleluya, haleluya, haleluya. Noneho inguru zigera ibwami. Nabyo ati none ko mwamaranye mukaba muje ku irembo ryanjye, ngo mbafashe, ndabafashe iki? Nanjye wanjye ko byashize ku imbuga k'amasaka atakicyanikwa, ni iki turi bukore? Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Twongere ngo amina. Bebereye vuga iki? Umwami ngo amara kubona ibyo ararakara. Amaze kurakara yarakariye umuhanuzi w'Imana Elisa, batubona nabivuze ngo atubetse. Nibo bagiye barikusanya nubwo batwaye imyaka myinshi, ariko bagarutse ari kukuri, bagarutse bakarishe, bafata umurwa twahahiragamo aricyo tubitsa. Eliya yaranyoheje ati none cyambatisha Elisa. Elisa niyo ngomba kubaza ibyateye, kuko niwe waduteje kano kaga k'inzara kose. Abana inzara yabariye bigeraho kurya abana babo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bebereye vuga iki? Ngo mwami atuma intumwa ze kuri Elisa, ngo ariko Elisa yari yahawe amakuru. Ngo yari yahawe amakuru, Imana yamuhaye amakuru y'ijuru. Yesu ashimwe cyane. Natwe dukeneye amakuru y'ijuru. Yaravuze ngo ukeneye amakuru y'ijuru. Elisa amenya ko baje kumufata bamuziza iby'inzara yateye muri Samariya, muri Israeli. Abadamu, abagore bakarya abana babo. Ngo ariko Elisa ngo bamufate bamumanukane bamugejeje ibwami. Haleluya. Arareba mwama muhate ibibazo, maze kumuhata ibibazo Elisa yarafite ibisubizo. Abwira umwami ati nyakubahwa mwami, bino bibazo byose ufite si iby'inzara. Ejo, haleluya, ejo ibibazo ushaka kumfungira si iby'inzara abaturage bafite, ariko ejo ngiki gihe, ejo ngiki gihe inzara izashira. Ejo ngiki gihe abantu bazarya bahage. Ejo ngiki gihe bazarya babisigaze. Bibiliya avuga ngo umwami, umugabo wegamiraga umwami aravuga tumva tujyana, nubwo amakuru yambaye ndanagufunga
kandi Imana iri bukudukize. Iyo Mana natwe turayireba. Elisa arongera arahanura vangwa mushake mu mfunge cyangwa mu byihorere, ariko ejo ngiki gihe ibyo kurya bizaboneka. Uriya Elisa, haleluya, njya mwikonegitaho cyane, vuge ngo amen. Icyama ku isi ya rurema hakaboneka abahanuzi bahagaze ngaba Elisa, bahagaze mu mwanya wabo ngaba Elisa, bibiharamagara, bahanurira isi, bahanurira ibihugu. Yesu ashimwe cyane, bategeka bikaba, Imana igahabwa iki. Ikibazo dufite nuko n'ababikora barabihinduraga ngo ni ibya Satani, kandi Imana dukorera ishoboye bingahe? Bingahe? Ijana. Ishoboye byose. Kongere ngo amen, kongere ngo amen. Ariko Elisa arahanura, amaze guhanura barapenga, abwira uriya mutware ati wowe ndabivuze urabyanga, bino bintu mbanoya ejo bizaba ndakebebuza, wowe uzabirebesha amaso ariko ntabwo uzabiryaho, kuko wemeye kubaha ibivuye mu kanwa kanje. Umutware ati nubwo amaderesha hejuru yakengurwa yose ibyo uvuze ndaho byaba. Uriya mutware wegamiraga umwami yararebye hafi. Imana asaba ngo turebe kure, kugera ku byo Imana kuvuzeho biragusaba kureba kure, biragusaba kugwiza ubwenge. Abari hano haleluya, haleluya. Mutware ati ndanagufunga, inzara waduteje ugomba kuyibazwa, ariko muko kumufunga Yesu ashimwe cyane. Hari ababembe bo bari barasugunye hirya iyo, hari ababembe bo bari barataye yo munarwaraga ibibembe, ntabwo yabaga mu bantu, bamutaga mu gashyamba, bamutaga hirya yo mudugudu. Abo babembe rero barangije baravuga bati ibintu birakomeye, igihugu cyaratusugunye, hano turenda kigenda, niyo tuguma hano turapfa. Dufate ibyemezo twegera mu ngabo z'Abasiriya, niba batwece, niba baduha ubuzima babuduhe, ariko tujyeyo. Bagabo bafatira icyemezo bajyayo. Ngo hari igihe babasangaga, igihe babasatiraga benda kwinjira mu ijoro byabo aho ngaho muri Samariya, niko Imana yagendaga iremerera Abasiriya. Ngo bakumva imirindi ndayihari, bakumva ibintu bisakuza ndabihari. Haleluya. Bamwe muri bo batangira kurota, ati twarose Abisirayeli baje, ati tubona baduteye, bataye muri rero no mu bibazo. Haleluya. Hari abantu barota n'ibyo kubakora, zanzo zibaraziroto, bamaze kuzirotora nazo ubwazo zibatera iki ubwo, ati ndakundi ni ingota, ni ingota y'Abisirayeli. Iyo ngiyo rero ubwije mufate ibyangoshe duhunge. Haleluya. Nuko uyoboye ingabo abwira abantu barahonga mu murwa honga Samariya, bitumva rero mufate ibyangushe, mufate ibyoroheje, turamwe ni hatari, namwe ubwanyu mwatangiye kwirotera ibintu biri kudukora, none mufate ibyangushe tutugende. Uko babagabo bagendaga babasatira, haleluya, ko bagendaga babegera, niko babonaga, niko nabo mu Basiriya bumvaga urugamba ruri kubaremerera cyane. Binjiye muri Samariya, baba bembe zangabo zose zikiriya nazo zasohotse mu murwa. Haleluya. Zasohotse he? Abagabo binjira mu murwa basangiye nabyo gicero cyinshi, ngo binjire mu murwa basangiye ibyo kurya, baratangira baririra, basaba ku muwe gaciro, baratangira bavuga ku byo kurya. Binjiye hirya mu mahema, bageze mu yane mahema basanga nta muntu n'umwe, ariko barebye ibintu biri stoke aho ngaho muri Samariya. Haleluya. Basanga biruzuye, bamaze kurya, bamaze guhaga, bamaze gufata n'iby'igiciro, baragana batumva resha nubwo mu gihugu bahaduteye nyuma y'umudugudu, ariko nitukomeza mwibi, dore uyu munsi ni umunsi w'inguru nziza. Haleluya. Ni umunsi w'inguru nziza, nidukomeza kwihaza
aya makuru akazagera ibwami, ibi bintu bizadukora kuko tugende yano makuru tujye kuyatanga ibwami. Haleluya, haleluya. Tujya kuyatanga he? Tujya kuyatanga ibwami. Bagabo barasohoka bava muri bya birindiro muri wa murwariya muri Samariya, bageze ibwami basanga wa mutware wegamira umwami. Baba batari kuzi n'ikindi, nubwo mwadutaye saa izi tuvugana tuvuye mu birindiro, handi abasiriya bafashe, handi yaduteje inzara, nta muntu n'umwe urimo keretse ibyo kurya no kunywa n'ubutunzi bwose bwo muri Samariya baraburundanije bashyira aho ngaho. Bamutwara ati ibyo muvuga nibyo, ati wasanga batwibese mukadushwa ngo tujyeyo batumarire mu birindiro byabo. Baba bembe batereka da, siko bimeze, twahageze amakuru turayafite. Haleluya, haleluya. Twahageze amakuru turayafite. Mutware ngo aragenda agendana n'abandi bace, bahageze koko basanga ingoro nembamo, benshira mu birindiro, benshira mu murwa, basanga ibyo kurya biruzuye. Bandi baturage bari bamenye amakuru, nabo baraza basanga ibyo kurya biruzuye, baratangira bafata ibyo kurya. Buri wese yari yamenye amakuru. Binjiye mu murwa, bafata amasaka, bafata ibishimbo, bafata buri kimwe cyose. Haleluya. Igihugu cyose, umurwa wose bahururirayo. Umutwara aravuga ati noneho tugomye guca nda gahunda kuko reka bino bintu tubiho umurongo, ngo ahagarara mu marembo kuko abantu bari bashonje bamubyiganaho, aragwa baramukandagirana kugeza ubwo yashizemo icyo Elise yahanuye kiba kirasohoye. Haleluya, haleluya, haleluya. Agiye ni gato Imana dufashe. Nabyo ngo abantu ne bakureka, nabyo Imana izakureka. Bari ababembe bari bajugunywe, bari ababembe ndagaciro, ariko abemwa agaciro nibo batanze amakuru. Aba bantu baretse nibo batanze inguru yaho amahirwe ari, nibo batanze amakuru yaho ibyo kurya biri. Mani twegere kandi tindane natwe. Mutware arabireba, abirebesha amaso, ariko ntiyabiryaho. Abantu barahaha bajyana mu mago iwabo. Ushaka kugurisha yajya kwa runaka ati nanjye niviriyeyo. Abantu bararya barahaga, inzara irashira. Bamwe baririmba Elisa, ati Elisa yari yabihanuye, Elisa yari yabivuze kejo ngiki gihe. Munyikirize ngo amen. Haleluya, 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 haleluya. Gana ku musozo, hagira umuntu umva tira Bibiliya yihute cyane, bamuhe mikrofone asomere umurongo wa mbere hano mu gice cya karindwi. Umuntu uzi gusoma neza, reka dusome mu izina rya Yesu. Dusomere mu izina rya Yesu. Abami ba kabiri gicane cya karindwi n'umurongo. Somera umurongo wa mbere. Elisa aravuga ati, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Elisa atangiye guhanura. Uwiteka aravuze ngo ejo nk'iki gihe. Ejo, haleluya. Ariko muri hano subira n'iryo jambo ejo. Elisa aravuga ati, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Ejo Uwiteka aravuze ngo ejo nk'iki gihe. Haleluya. Vuga ngo ejo ngiki gihe. Ongera uti ejo ngiki gihe. Ejo nk'iki gihe. Ongera usubire ku murongo wa mbere. Ndagira ngira ijambo mu ryumve. Elisa aravuga ati, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka aravuze ngo. Uwiteka aravuze ngo ejo nk'iki gihe. Ejo ngiki gihe. Vuga ngo ejo. Ejo. Bwira mugenzi wawe ngo ejo. Ejo. Muhagarare mwese, muhagarare mwese, muhagarare mwese. Muhagarare, muhagarare. Muhagarare. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Abari kunyumva haleluya. Ndagira ngo ubwire mugenzi wawe ngo ejo ngiki gihe. Ntabwo ndi kubumva. Muhanurire umubwire ngo ejo. Haleluya. Haleluya. Musumba ongera usoberere, muhagarare.
Elisa aravuga ati Elisa aravuga ati nimwumve ijambo ry'Uwiteka. nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka aravuze ngo Uwiteka aravuze ngo ejo nk'iki gihe. ejo ng'iki gihe. Mubwire ngo ejo ng'iki gihe Imana izakora akantu. Oya mubwire ngo ejo ng'iki gihe uzaseka. Ejo nk'iki gihe uzaseka. Ne mu byanga ndabyitwarira. Ne mu byanga ndabyijyanira. Ongera mubwire ngo ejo ng'iki gihe uzaseka. Ejo nk'iki gihe uzaseka. Haleluya. Vuga ngo ejo. Ejo. Subiramo ngo ejo. Ejo. Bango ejo ng'iki gihe. Ejo nk'iki gihe. Turafite sangapi ra? Sasa. Saa sita bazira buri 3. saa 57. Ejo. Ejo. Vuga ngo ejo. Ejo. Saa 57. 57. Uzaseka. Uzaseka. Vuga ngo nzaseka. Uzaseka. Abari kunyumva haleluya. Oya. Abazaseka bongere ngo amena. Amina. Mane semwe cyane ngero some ngo Elisa avuga ngo iki? Elisa aravuga. Elisa aravuze kano kanya Ati nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Elisa ndawokereho ni Izirabani. Neoreho. Yes. Haleluya. Elisa yahanuye byarataha. Nanjye Mose nenjo hanura. Nengerabani vuga ngo ejo. Ejo. Subiramo cyanditse tugihanurire tumanuke twitahire. Labani aravuze ati Labani aravuga ngo nimwumve ijambo ry'Uwiteka. nimwumve icyo Imana ivuganye namwe. Uwiteka aravuze ngo Uwiteka arambwiye ngo ejo nk'iki gihe. ejo ng'iki gihe Ku irembo ry'i Samariya. ku irembo ry'iwawe. Oya. Ku irembo ry'iwawe. Haleluya. Ku irembo ry'iwawe. Haleluya. Haleluya. Ku irembo ry'iwawe. Ku irembo ry'iwawe. Musore ku irembo ry'iwanyu muko. Ku irembo ry'iwanyu umukecuru. Ku irembo ry'iwawe Mose. Ku irembo ry'iwawe. Ku irembo ry'iwawe. Haleluya. Ku irembo ry'iwawe. Ku irembo ry'iwawe. Ku irembo ry'iwawe. Haleluya. Ku irembo ry'iwawe. Haleluya. Umusaza. Ku irembo ry'iwawe. Haleluya. Ku irembo ry'iwawe ejo. Ejo. Vuga ngo ejo. Ejo. Subiramo ngo ejo. Ejo. Vuga ngo ejo saa 7 ziburi 3. Ejo saa 7 ziburi 3. Hako muri kunyumva? Haleluya. Nababwiye ngo indego mfite 25 ni stupid. Amina. Ni stupid. Amina. Haleluya. Ni kwikiri. Ni kwikiri. Ntabwo ari ejo bundi. Ejo. Navuze ryari? Ejo. Ejo bundi se? Ejo. Ko cyumweru kizataha? Ejo. Vuga ngo ejo ng'iki gihe. Ejo nk'iki gihe. Haleluya. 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 Ejo. Ejo. Magaze mwere jambo ejo. Ejo. Elisa hano yabikomeye. Nanje umunsi ndi muhanuzi. Ndiho ndahanura. Nabwira ngo ejo. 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 Vuga ngo ejo. Ejo. Ejo uzabona umushyitsi utunguranye. Oh haleluya. Haleluya. Ejo ku irembo ry'iwawe. Ejo ku irembo ry'iwanjye. Uzabona umushyitsi. Nabona umushyitsi. Haleluya. Ni bande bafite telefone? Ni bande bazifite? Ziri muri mobile money? Yego. Zirimo? Zirimo. Mama ibamo? Ibamo. Haleluya. Mama ndatekereza ko muzi cyari cyo. Yego. Bwa mbere numva mama umuntu yambajije nasengana telefone biba muri mama. Nawe ngo mama ni igiki?
ariko mwebwe mumaze kumenya mome cyari cyo mobile money akanyenyeri 182 muzi byari byo murabezi turabizi hamuno betawe hano bita uko bitinda kuza uri umuntu ngabandi bibutse nawe. Amen. Ntabwo ari kubunani pastor, ntabwo ari kubunani kuko navuze ngo ejo ngira ngo ejo uzaseka, mubwire ngo ejo uzaseka. Haleluya, ejo uzaseka. Musumba mberutse hano turi gusangira umuhungu wawe nakobwe sinakobwe akafunguwe yego aracyariyo cyangwa ari mu rugo ari mu rugo ejo vuga ngo ejo biyate ejo Mana ishimwe cyane. Amina. Ejo vuga ngo ejo bundi erese hano yabamufatiye w'ingota ariko ugiye hano yeberaba reba ngezo mubwire ngo ejo uzaseka mubwire ngo ejo uzaseka. Ndabivuza ku manywa. Haleluya. Hano turi ku ikoranabuhanga dukurikira n'umuryango munini mugari. Ejo ngiki vuga ngo amen. Ongera ngo amen. Mugiye kubona imigisha mu buryo butandukanye. Ejo ngiki Musamba magare kuri 078 24 yego 53 urazifite abatayifitane muyifate urazifite iboneka no kuri WhatsApp muzanyandikira hafi 28 kuri 28 mbandi online ejo vuga ngo ejo. Haleluya. Ndabwo ari ejo bundi kirere mbagazemo, ndabwo ari ejo bundi, ndabwo ari mu kwezi gutaha, ndabwo ari mu cyumweru gitaha. Amena. Bebere vuga ki Elisa aravuga ngo haleluya haleluya ngwane mwumve ijambo ryo Uwiteka. Uwiteka arababwiye ngo ejo ngiki gihe ejo mufate mu biganza byawe, mufatane n'amaboko abiri ibyo bitawe birambike hasi, mufatane n'amaboko abiri kuko twahanuye kandi turacana nahanura mu izina rya Yesu. Turacahanu yego rate mwe kumwafasha uko nguko amaboko abiri. Haleluya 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 haleluya. Mubwire ngo ejo ngiki kiwe nda mukino mfite hano. Muzi ngo mfite umukino muri yavuze ngo iby'Imana birya abakoze iki abatashe. Haleluya. Abadezatinze birya bahare. Mubwire ngo ejo ngiki. Haleluya haleluya. Abanyumvise haleluya. Abazasika ejo ngiki gihe. Haleluya. Mwereteranira hari umurimane kesheje uburwayi bwa munda, wagiye kwa muganga babura igifu,
ariko mu nda hicara hakurya. Mana iragukijije. Ngwino hano ngusengere, ngwino hano ngusengere. We mu nda harya buri munsi hote cyane. Mana ikoze imirimo. Wagiye kwa muganga babura igifu, ariko mu nda hicara hakurya buri munsi. Ejo ni Bibiliya yabivuze. Abari kunyumva haleluya. Ejo ngiki gihe ntabwo uzongera kuribwa mu nda. Yesu ashimwe. Ejo ngiki gihe ntabwo uzongera kuribwa mu nda. Fata mu nda hawe, vuga ngo Mwami Yesu, shingiye ku ijambo ryawe, shingiye ku ijambo ryawe, ndaryizeye. Elisa yarahanuye, inzara iva muri Samariya iragenda, abantu babona ibyo kurya. Nanjye shingiye ku ijambo ryawe, yino ndwara niveho, nive ku buzima bwanjye, ndikagaruke ukundi. Ndabyizeye mu izina rya Yesu. Amen. Mujye kwicara, mujye kwicara. Haleluya, haleluya. Abantu bakutaye, abantu bakuretse, ntabyo Imana izakureka. Ababembe bari bajugunywe, ababembe bari babataye nyuma y'umurwa, ariko Imana ibahagararaho. Haleluya. Nibo bazanye inkuru nziza. Nibo bamenye amakuru y'ahandi ibyo kurya biri. Niba Imana yakoresheje, haleluya, bamenye amakuru bayatwarira igihugu, abantu bararya barahaga. Mureke dusoze. Haleluya. Turasubira mu kanya mu iteraniro rya nimugoroba. Vuga ngo turabona Imana. Vuga ngo turabona Imana. Vuga ngo turayibona n'umwana wayo. Vuga ngo turayibona n'umwana wayo n'umwuka wera. Muhaguruke dusengane Imana, muhaguruke dusengane Imana. Hari ukuntu bikora iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu bikora iyo utegetse biratungana. Sinzi uko ubigenza, sinzi n'uko ubikora, icyo nzi n'uko iyo utegetse biratungana. Hari ukuntu bikora iyo utegetse biratungana. Ndakwiringiye Yesu, nizeye ijambo ryawe, kuki uvuze rimwe gusa biratungana. Ndakwiringiye, ndakwiringiye Yesu, ijambo ryawe, kuki uvuze rimwe gusa biratungana. Haleluya. Vuga ngo Mwami Yesu, Mwami Yesu, ongera uti Mwami Yesu, Mwami Yesu, shingiye ku ijambo ryawe, shingiye ku ijambo ryawe,
ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni ukuri, ni ukuri kuzuye, ni ukuri kuzuye, ni ukuri kudafite ikosa iryo ari ryo ryose, ni ukuri kudafite ikosa iryo ari ryo ryose. ijambo ryawe Ijambo ryawe rirambwiye ngo ejo ngiki gihe y'iki gihe iwanjye mu rugo ku kibazo mfite, ku bigeragezo mfite, ejo nzabona Imana. Ijambo ryawe ni ukuri, nanjye ndaryizeye. Iyo utegetse biremera, biratungana. Ejo rero nzakira igitangaza cy'Imana, nzakira kubaho kw'Imana. Urakoze kunyumvise, urakoze kumbereye ubuntu. Amen. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha.